nk'ikintu ngiye navuga ubu ngubu ntabwo tukiri mu ntambara y'amasasu, turarinzwe, tumeze neza. Ariko buriya kugira ngo turebye n'amateka ya kera, kugira ngo bibe ibintu byose bigiye, ni ibintu byagiye bitegurwa kuba ibingengabitekerezo, gupfobya no guhakana jenoside, tukavuga ko itabayeho, ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye. So ngiye mpamya neza ko nkatwe nk'urubyiruko turacyafite urugendo rukomeye. Ndebye muri icyo gihe turi muri 2021, dufite kugera 2050, turacyafite n'imyaka yo kuzamura, kuzageza na ryari. Ntabwo dukwiye kwicara. Aho twatangiye ni heza, ariko naho tujya nabwo niho hakomeye cyane. Harimo abana bato bari kuvuka batazi gukoresha imbuga nkoranyambaga, harimo abana bato barimo barazamuka batazi, badafite ni kuvuga ngo turasoma n'amateka, bafite ikintu cya ignorance, kutita ku kintu, kumva ko bimwe navuze kare byo kwegama. So ni ukuvuga ngo wowe kano kanya uzi ibyo bintu, uzamarira iki mugenzi wawe uri hasi yawe? Bishatse kuvuga ko haracyarimo urugamba rukomeye cyane, haracyarimo ibintu byinshi byo gukorwaho, haracyarimo kugira ngo hazatange ubukangurambaga ku bajene mu ngeri zose, kugira ngo aza guterwa naho n'umuntu akamubwira ngo ndaguhereza amafaranga amadolari angahe uvuge nabi igihugu cyawe, azamubwire ngo ni amafaranga yawe nshaka. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya uba umaze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite interineti? Nimusure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha. Murakoze cyane, dusuhuje buri muntu wese ubana na Intsinzi TV mu biganiro byacu bigaruka ku mateka n'umuco w'u Rwanda. Mwese tubaha ikaze rero muri aka kanya mu mpera z'uyu mwaka wa 2021 twinjira muri 2022. Turi kumwe n'uyu mujene akaba yitwa Greta Rugema, n'irindi zari buze kubabwira mu kanya. Greta, ikaze ku Intsinzi TV. Murakoze cyane Fulgence. Irindi zina nibagiwe n'irihe harya? Muri kansanje rero natwe twagusanze no uyu munsi rero. Ntabwo ndibuze gutinda, ni ikiganiro kigufi cyane ariko cyiza. Duherukana muri mu kwezi kwa karindwi, uyu munsi nkuzana ikibazo cyoroshye. Uri ready? Ndi tayari. Dukorera analyse isesengura, ungiye kugira umwanalyste. Dukora agasesengura kagufi. Uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe, muri mu Banyarwanda, ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga social media, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, hari urundi twibagiwe? Banza ari izo ngizo. Izikoreshwa n'abantu cyane nizo, harimo za LinkedIn ni nyinshi, ariko ubwo twe turavuga wenda izo ngizo n'izindi ubona zi zipika cyane. Ubona bimeze bite rero? Urakoze cyane. Si no n'ubusesenguzi. Analyst. Bon, njyewe ndebye ubwo unyemere gato nahira imbere nko nka mbere icyorezo cya COVID-19. Njyewe natangiye kubona abantu bakanguka kuvuga nkoranyambaga cyane tukinjira muri lockdown ya mbere. Niba ari uko wenda navuga ko abantu babaga, umuntu yabaga afite umwanya wo mu rugo, afite umwanya wo kuza kujya muri telefoni, afite umwanya wo kumenya kumara irungu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngewe nibwo nabonye ko ari bwo social media hano mu gihugu cyacu yongeye kuva ku rwego rumwe ijya ku rundi rwego. Mu magambo make navuga ko abantu bo abanyarwanda muri rusange barashabutse Fulgence. Ku kintu cyo gukoresha Twitter, niho ubu nakwibanda cyane, gukoresha za Instagram n'izindi mbuga nkoranyambaga nyinshi cyane, wabonye uko abantu barashabutse, abantu baratinyutse, abantu bamenye ko udashobora kumva amakuru kuri radiyo gusa, ushobora no kuba wanayasoma ugenda na telefone. Abantu bari bazi ko telefone nditaba ndahamagara
ndohereza ubutumwa bugufi ndakoresha WhatsApp be birarangiye ariko umuntu yamenye ko ashobora kuba yakwihugura anyuze ku zindi mbuga nkoranyambaga so mbona ko ari ikintu cyiza abanyarwanda barashabutse mu bundi buryo navugamo wenda harimo nk'abantu nko kuma ko tujye kuma business ubona ko twabaye igihe kirekire ibintu bifunze abantu batabona ukuntu bakora mutemerewe niba munakora mugakora muri bakeya kubera amabwiriza ya leta twirinda kino cyorezo babonye ko abantu barashabutse gukoresha imbuga nkoranyambaga haba kumenyekanisha ibikorwa buriya ntabwo bisaba bije nini cyane nk'uko wavuga ngo ugiye kwamamaza ikintu runaka so abantu barashabutse kwamamaza ibintu byabo bakora ku mbuga nkoranyambaga kandi twabonye ko byagiye bigira ingaruka nziza umuntu akaba gitangira business ariko nta hantu bamuzi ari mu rugo akagira iyo challenge ariko kubera ko Twitter ihari ko Instagram havuga atari ko ushobora kuyiposting ushobora kubera inshuti zanjye nazo zikamfasha kubishyira ibintu abandi bantu so mpamya neza no ku bantu ba business byababera ibintu byiza ikindi cya gatatu nacyo kigaruka aho ngaho ku bantu n'ubucuruzi muri rusange ngarutse inyuma gatoya abantu bagiye bacuruza binyuze ku mbuga nkoranyambaga ntawe twe twemere gusohoka mu rugo ntawe twe twemere kugenda abantu batabarade ku muryango wawe bagakumanga tukuzaniye uda watanze so umuntu yemenyeye ku mbuga nkoranyambaga umuntu agiye kuri application ara downloadinga so muri make byagize akamaro gakomeye abanyarwanda barashabutse ikindi kintu navuga biri bimwe mu bintu byadufashije nk'igihugu cyacu cy'u Rwanda mu kuba bimwe mu bihugu byagiye birwanya COVID-19 abantu bagiye bamenya amabwiriza kurushaho babikuye ku mbuga nkoranyambaga umuntu akaba azi ko minisante yasohoye ibi ngibi RBC yasohoye ibi ngibi yellow paper niko bayita yasohotse ejo tuzataha ntituzataha n'ibiki bimeze bite ugasanga muri kino cyorezo habaye ubukangurambaga bukomeye binyuze ku mbuga nkoranyambaga ahanini cyane ugasanga abantu barabaganiriza covid bigeze he bimeze bite murabibona gute ukabona ko umuntu wese aravuga ngo uyu munsi arimo inama ntabwo ndi buryame ngomba kumenya ejo nzakora cyangwa ntabwo nzakora so nyine akora ikintu cyiza muri rusange nk'abanyarwanda ugasanga ko ukabona ko niyo bino bidakunze ushobora kuba washakira inzira handi hantu hatandukanye ku kazi bidakunze ushobora kuba wapostinga ibyo ukora abantu bakakugurira kuri social media ushobora kuba utareba televiziyo mu rugo wenda utakwicara umwanya ukaba uryamye ufata telefone ugasoma amakuru mpamya neza ko uno mwaka ahanini abantu b'abanyarwanda barashabutse cyane gukoresha imbuga nkoranyambaga u Rwanda rwa nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi rwagize wenda n'ubu ntabwo ari benshi ariko rwagize abanzi bagiye bigaragaza biragenda bikura ndetse bika social media zigatuma zikabaha umwanya cyane bakiyerekana cyangwa se urwango rwabo ku Rwanda mu buryo butandukanye tubona twese kandi twamagana ukabona social media ibabereye inzira yo kwigaragaza ntabwo nkwinjize muri politiki nyirizina kandi babivuze muri rusange ariko muri ya terime tuvuga ngo abakuru ntibadushinje ko turya isi gusa ntitugiye n'icyo tubwira abantu bica ibyiza abagore k'ibyiza tureba social media mu kwimana u Rwanda ubwo ni ukuvuguruza ababeshya ho ubibona ute nsubiye inyuma gato nibuka ko turebye ku mateka y'igihugu cyacu n'ibintu bibiri abantu bashyizwemo politiki na mitingi mbi barabana b'urubyiruko barabajene bato b'imyaka yacu abenshi bagashyirwamo n'abakuze bari bafite ibitekerezo bibi impinduramatwara mbi zitari nziza n'abaje kubohora igihugu no kugikura mu icuraburindi bari urubyiruko so mpamya neza ko iyi nkundura yo ku mbuga nkoranyambaga y'abanofoje bakanakana jenoside buriya iyo ushaka kumvuga cyane ushaka kurebwa cyane nawe ujya ahantu hari abantu benshi cyane cyane ufite target uravuga ngo urubyiruko ndabizi ko ruba kuri social media cyane ndabizi ko mu Rwanda Twitter abantu basigaye baritabiriye kuyikoresha ndabizi ko YouTube ifite indi level yafashe yo hejuru so nakora iki kugira ngo ubutumwa bubinza gutambutsa buze kugera ku muntu ngewe nifuza ari gusanga
twagiye tubabona menshi batandukanye batakaga igihugu cyacu, haba abazungu, haba abakoze jenoside ndetse n'ababakomotseho, ugasanga twagiye tugira inkundura cyane y'abo bantu muri rusange benshi. So impamvu rero nabikubwiye mbere, umuntu aravuga ati ruriya rubyiruko uko byagenda ko tugomba guhanagura mu mutwe tukahasiba bakumvamo ibindi bitekerezo. Kandi gusa natwe nk'urubyiruko dufitemo ikintu cyo kumva ko twagezeyo, dufite ibintu igihugu cyacu cyatugejejeho, dufite amahirwe twebwe duhabwa, ukumva uricaye waradamara ariko ntabwo ari cyo gihe cyo kwicara mu by'ukuri. Wenda mbona n'ikintu gihe gishimishije twagiye tubigarukaho mu gihe cyagiye gitambuka, mu gihe cyo kwibuka, mu gihe cyo kwibohora n'ibindi byinshi bitandukanye. Mbese nimba umuntu ushobora kugenda hariya akavuga nabi igihugu cyawe akagipfobya, kandi wowe uhari uzi ukuntu bimeze, kuki wowe udashobora kuvuga ngo reka mfate akanya nanjye nandike mubwire ngo ibyo uvuga ntabwo ari byo, ibyo uvuga si gutyo, tubikora gutya na gutya. Ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Njye nkurikije mu gihe byagiye bitambuka maze naho tugeze ubu ngubu, mu by'ukuri urubyiruko twaragerageje muri rya sesengura. Ni ukuri twaragerageje, abajene barahagurutse bihatira gusubizana na bariya bantu, bihatira kubabwira atari ku gihugu muvuga gutyo, mwazaje mukirebera n'ibiki. Mpamya neza ko ubu ngubu ubona ko basa nk'abantu hasigaye ubu ngubu urugamba rwo kuri YouTube cyane, ariko narwo ari kwenda rusubirwamo gake gake, ngira ngo byo abantu barabizi. Ariko uko bimeze nkeka ko igihe cyagiye gitambuka n'ubu ngubu aho tugeze bafite ukuntu nabo bagiye bacisha makeya. So numva ko ari ikintu cyiza cyane twe nk'urubyiruko twagizemo uruhare, ni na ngombwa ko ari nako tubikomeza. Nitwe Rwanda rw'ejo, nitwe bw'ejo hazaza, nitwege kuko kugira ngo amahoro dufite tugombe tuyasigasire kuzageza mu Rwanda rwaryari twe twifuza kuzabamo. Reka tujyane muri icyo tugomba gukomeza gukora. Twavuga ko muri 2022, 2023, 2100 dufite grafiki izamuka, ikigereranyo urabona ishusho irazamuka ku buryo tuzageza igihe tukaba turi tayari ko umwanzi watera aciye kuri social media cyangwa se uwakamamaza ibikorwa byaciye kuri social media abantu bari tayari. Intangiriro ni nziza, umuntu arabona ko abantu bamaze kubisobanukirwa, abantu cyane cyane urubyiruko bamaze kumenya mbese bano bantu ubundi baba bafite izihe ntego, baba bashaka iki. Ubona ko abantu batangiye gufunguka mu mutwe no kumenya ibintu. Aho dutangire ni heza, turakora neza. Twe nk'urubyiruko bamwe na bamwe babashije kuba bakwihugura. Ni byiza kumenya amateka y'igihugu cyawe, ni byiza kumenya aho byaturutse n'aho birimo biragana, kugira ngo n'uzaza kukwataka azamenye icyo azakoresha. Nk'ikintu ngiye navuga, ubu ngubu ntabwo tukiri mu ntambara y'amasasu, turarinzwe tumeze neza. Ariko buriya kugira ngo turebye n'amateka ya kera, kugira ngo bibe ibintu byose bigiye, ni ibintu byagiye bitegurwa kuba ibingengabitekerezo, gupfobya no guhakana jenoside ukaba kwitabayeho, ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye. So ngiye mpamya neza ko nkatwe nk'urubyiruko turacyafite urugendo rukomeye. Ndebye muri icyo gihe turi muri 2021, dufite kugera 2050, turacyafite n'imyaka yo kuzamura kuzageza na ryari, ntabwo dukwiye kwicara. Aho twatangiye ni heza, ariko naho tujya nabwo niho hakomeye cyane. Harimo abana bato bari kuvuka batazi gukoresha imbuga nkoranyambaga, harimo abana bato barimo barazamuka batazi badafite ni kuvuga ngo turasoma n'amateka, bafite ikintu cya ignorance, kutita ku kintu, kumva ko bimwe navuze kare byo kwegama. So ni ukuvuga ngo wowe kano kanya uzi ibyo bintu uzamarira iki mugenzi wawe uri hasi yawe? Bishatse kuvuga ko haracyarimo urugamba rukomeye cyane, haracyarimo ibintu byinshi byo gukorwaho, haracyarimo kugira ngo hazatange ubukangurambaga ku bajene mu ngeri zose, kugira ngo aza guterwa naho umuntu akamubwira ngo ndaguhereza amafaranga amadolari angahe uvuge nabi igihugu cyawe, azamubwire ngo ni amafaranga yawe nshaka. Ikuntu ngiye mbyumva, dutangiye neza, urabona ko dutangiye kubyumva. Ngiye mbibona kuri Twitter, abajene basubiza, abajene basigaye bandika amaritikire. Ugasanga nk'umuntu w'umuzungu, ndavuga wenda kuri ba Michelle Rong, ba Judy Rever n'abandi benshi bagiye batandukanye,
ugasanga aravuga nabi nyine igihugu ntabwo akizi ntabwo araba nacyo na kimwe nta namakuru afite n'ibintu byose yandika nibihuha tuzi ibinyamakuru byinshi bigiye bitandukanye biriwe bivuga nabo Rwanda nibikiso bira bintu byaga kwiye kugira ngo twe nk'urubyiruko twe dufite imbaraga bidutere tuvuge ngo mbese bira bintu ni cyo kintu twe twakora twagiye so mbona neza ko nta ubundi bwo dutangiye neza ariko ni byiza ko dukomerezaho no kurushaho tukagira umumaro ukomeye kugira ngo natwe n'abazadukomokaho n'abari kurande batakoresha izo mvuga nkoranyambaga bagira ikintu nabo babasha kuba bamenya turagushimiye umwaka mushya muhire 2022 twese hamwe uzatubere mwiza asante sana ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuru da reka mbabwire nti mufite internet ni musure Intsinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeze abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.